duseka tuzaba nomfesha kubihembo twasenze baduseka tuzaba nomfesha kubihembo haleluya twasenze baduseka tuzaba nomfesha kubihembo ndi kumwe n'abagabo bakomeye barabastari cyo giye bashye bazwi babanwi naye ari umukiriya we umwinjiriza cyane cyane ari anoranyamo araza akandagira ku meza arasimbuka mfata mu ijosi araniga arambaza ngo nkabuza gukora iki hano ndamubwira ko kanagasuzuguru ngenda nkwera yange ukanafata mu mashati hari deni nkurimo ariko mwubahiraho mwubahira ko ari umubyeyi yari umukecuru ukuze ankubita urushyi rwa mbere none mwaza meri uri serious ankubita urwa kabiri none habandi none no abantu bose baratse yankubise rumwe baraseka bagira ngo ni mikino ankubita urwa kabiri ntwaza uri seri mbona akomeje ashaka kunkubita nize namwana none nunkubita ndakwishyura bite byawe aramwa ngo ntabwo uruwo kuba hano mushuti wanje umwe aramwa ngo ariko ibintu bakubwiye kandi umaze gusinda ikimenyetso cyuko nawe amaze gusinda niyaturuka amagambo ngabango yenza abapasteri nubwo nsinda ngatangira kurira nkabivuga narajya mu rusengero iwacu badasenga ariko kankoresha hotelme swingi zanje zagararagaga ntangiye kuba ngo ngiye wenza abapasteri bagahita baryana inzara ngo rimugezemo ikintu cyageze kumbo maze gukizwa nahuye n'umukobwa natereta gakera ntabwo mbabeshye ibintu byambayo dukubitanye mu muhanda isese miranye candaruka uzimamvu kera nabonaga ari ikizungereze ariko Kristo amaje kunzura amaso y'umupfu n'umuzima ntibireba kimwe reka twakira evangeliste Rugaba Emmanuel nabashine ngoma amashiyanyo amashiyanyo turakira imana twaye Amen. Ne witeka no kumwakira reka dusenge. Mana mu izina rya Yesu mana ikomeye, humugisha umwana wawe, uduhana umugisha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Turimbane muririmbye mutoya Fiti mamvu yokuririmba numva nuzuye amashimwe mukuru witeka yako Zumurimo yatembesheje amazi meza mu mitima y'uyunguma mukuru iteka yako Kuru mutima wanjye
Mutima wanjye uranezerewe kandi wuzuye amashimwe. Haleluya. Haleluya. Ndaza kubibwire kuko mbabwira impamvu mutima wanjye unezerewe. Njyewe navukiye I Kigali, mvukira I Gikondo, ahitwa Kimisange. I Nyamirambo, ubusore bwanjye n'ubundi umusore ndi kuvuga ubusibateri bwanjye I Nyamirambo irabuzi cyane. Yesu ashimwe. Ndashima Imana ko turi imbere y'Imana ihindura amateka. Njya nkunda kubwira abantu ngo nimba utaranizera uzakurikirana amateka yanjye azagutera kwizera ko Imana ishobora byose. I Nyamirambo iranze kuva ku Gitega kaya gatuza kuharya sindi buvuga hariho sindi kubamamariza ukomeza za cosmos aha kuva naravuye ndi muzima mpa Imana icyubahiro. Ikineye gushima n'igituma umutima wanjye wuzuye amashimwe. Iyi mihanda nayinyuragamo ngiye mu kabari, nkayinyuramo nasinze, nkayinyuramo nareba ubundi nkayiraramo, ariko ndi kunyuramo ngiye kuvuga Kristo Yesu. Numvisha umutima wanjye unezerewe, subiza inyuma amaso ndatekereza ngo Mana urinde ijambo ryawe. Kera narakizwa, navukiye mu muryango udakijijwe, sindabibwira. Tuvuka turi abana 12 mu rugo, ndi uwa 12. Ngiye bucuru nkurikira abakobwa 7 ngira ngo hava. Niyo mpamvu nitwa Rugaba. Rugaba ni izina rya papa na mama. Amen. Haleluya. Nta gakiza kabaga iwacu. Ni njye wa mbere wakijijwe iwacu mu rugo. Abandi mu bantu 12 ushyizeho papa na mama, ubwo ni 14. Iterambere shobora kuba ritari ryazo, ubwo wongeyeho n'abakozi baje n'abagiye bageze muri 20. Imana ihera kuri rimwe igera kuri 12 itoranya 12. Njye wakijijwe n'abandi bose bari muri iyo nzira baje kubera njyewe. Haleluya. Nitwa Rugaba Emmanuel, ndi umupapa wubatse, mfite umugore umwe, mfite abana 3, abahungu 2 n'umukobwa umwe. Amen. Umuhungu wanjye mukuru afite imyaka 10, umuhungu umukurikiye afite imyaka 5, mukobwa w'igitangaza afite amezi 8. Ndashima Imana yamuhaye urubyaro. Ndi umukristo nsengera mu itorero ryitwa Faith Builders Church riri I Gikondo Kimisange. Mushumba wanjye yitwa Remelo de Dacien arabizi ko ndi hano, niwe wampaye uruhushya. Nshimye Imana nijoro arimo nsengera kuko arazi ko ndi buze hano.
yambwiye ko azumushumba mwabanye ahantu bita muri minivan musinzi kunyembwiye arambwiye ati ndanezerewe kugiye haleluya umwana ufite rero umuryango wa gikristo nkomokamo ndi hano iwacu babizi ndi hano basengeye amen shimye rero pastor wantumiye kristo yamukoreyemo arantumira kuri njyewe ni igitangaza ariko shimye imana ko impagurukije mu gihe nk'iki ntabikoreye nabitekereza iravuga ngo ndabishimye haguruka mu gihe cyano umutima wanjye uranezerewe ubu nubwo nata navuga ngo mana wakoze ko ibirenge byanjye byakandagiye Nyamirambo bivuga kristo isashimwe ndanezerewe Nyamirambo niyo karitsi yambereye njya nibuka nkavuga ati kweri akose kuva kuri 40 kugeza kuri cosmos hari hari beka kera hitwaga beseri gukomeza kugera kuryanya mahano bitagaza sun city arumunemye ngo nireba mu nda ingumba akaboni shanga ikome ikintu nkundira imana ireba mu gihe cya none ikareba no mu gihe kizaza abantu bareba mu gihe cya none nta n'umwe ureba mu gihe kizaza burya ntibareba no mu gihe cyashize niyo bagerageje bari bukiranye kandi si bose ubumwe nawe wamenya hashize hanjye keretse unzi igituma rero abantu bamwe bajya badufataho ijambo bareba mu gihe cya none imana bahishe mu gihe kizaza baramutse bahishura igihe cyacu kizaza ntabwo twakira abashyitsi badusura nikomeze ibahisha ntabwo twakira abashyitsi badusura kuko yajya kureba none akavuga ngo nubwo nkubana none umeze utya ariko uko nkubana mu gihe kizaza ndakwikonekita haleluya haleluya tugiye kuganira amagambo imana yampaye yashize ku mutima wanjye shingiye ku ijambo rivuga kubiba no gusarura amen kubiba no gusarura siko kwezi murimo yesa shimwe kwezi ko kubiba no gusarura amagambo yanyu yoheye yesa shimwe yatumye mbona agaciro mfite imbere ya kristo haleluya kubiba no gusarura ngira ngo kubiba ni ugutera imbuto utera imbuto ni umuhinzi ni nawe nyiri imbuto yesa shema gusarura ni ukwakira imbuto wabibye so bimezera ndashima imana cyane ko kristo yambonye nanjye akambonamo imbuto yatera nawe akakubona akakubona mu rubuto ruzima yatera kandi kugira ngo mbe urubuto rwa kristo byaramuhenze byamusaba igiciro gikomeye cyo gupfira ku musaraba kugira ngo nitwe urubuto ruzima yesa shimwe uba hari iyo magazaha ijuru riranezerwa akavuga ati urubuto rwacu rutangiye kwera bwana yesu asifiwe haleluya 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 ijuru riba rineza riba ngo urubuto twashyize mu isi rutangiye kwera buri igituma mubona igiti cya voka gikura kikagira amashami kikera voka nyinshi ntabwo ari imbuto nyinshi bateye nta kabuto kamwe bashyize mu butaka karamera bwana yesu asifiwe murebe ikigori batera ni impeke kamwe gusa bavunguyeho
bakagatera mu butaka kariya karera kakera ikigori kinini bagateye ari kamwe ariko keza ikigori kiriho utuntu turenze nk'amagara ngaya umuntu ashobora kurya Yesu ashimwe namenye ko nanjye ndi imbuto ya Kristo kandi nyiri imbuto arayibagarira arayifumbira pastor yabivuze arayifumbira arayuhira arayisura akanayirinda ibyonnyi abahinga umuceri harabahora mu bishanga bacungana n'inyoni ziza kona mani himbaza akabera maso imbuto ye Yesu ashimwe nawe rero nimbubi babera maso imbuto ya ubundi satani gushaka kunyicara hinyamirambo n'ahandi nta kibazo nari mfitanye nawe yahigaga imbuto yande ya Kristo ariko asanga nyiri imbuto abera maso imbuto ye kuko Kristo yatumenye twebwe yizabwiye ngo nakumenye narakurema utaraba n'urusoro mu nda yande ya mama wawe ngushiriraho kuba umuhanuzi nyina uriya mugabo ataragira urubuto mu nda Kristo yarabizi igihe atwite arinda urubuto rwe ko numva mfashijwe kubwo ndurubuto rwa Kristo bituma ngenda nidegembye nkavuga ngo nubwo hazi izuba nje ntabwo nzapfa nubwo hazi imvura nje ntabwo nzapfa nubwo hazi umuriro nje ntabwo nzapfa kubera ko ndurubuto rwande rwa Kristo Mani shimwe Mani shim ndurubuto rwande Satani abihishurirwa kera tukira abapfapfa tutaramenya namakuru yabyo dufite atugendaho aduteza za mitsingi aduteza ibindi bidafite umumaro adateza ibintu bita ariko Kristo aravanga urubuto rwanjye we nzakurinda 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 kugeza igihe uze ara abantu bajye bambwira iyo bande bamurara amafilme yacu ngabona abanyibajijeho sinitaka ari ku rubuto rwa Kristo niyo warushyira mu mbuto igihumbi uragaragara ntabwo rusakuza ngo ndi urubuto rwa Kristo ubwarwo uragaragara rurivugira Yesu ashimwe nanezerewe shumba nanezerewe kuza inyamirambo kuvuga Imana nigeze sindira hamwe hano hafa ha munsi yaho turi kera ewa umumama waho araza anuranya mu bagabo twari twicaranye turi mu icyenda nandi kumwe n'abagabo bakomeye barabasitari icyo gihe bashya bazwi babanywi naye yari umukiriya we umwinjiriza cyane ariko anuranyamo araza akandagira ku meza arasimbuka mfata mu ijosi araniga arambaza ngo nkabuza gukora iki hano ndamubwira ariko akanagasuzuguru ngenda nkwera yanjye ukanafata amashati hari deni nkurimo ariko mwubahira ko ari umubyeyi yari umukecuru ukuze ankubita urushyi rwa mbere none amubaza Mary uri serious ankubita urwa kabiri none abandi none abantu bose baraceka yankubise rumwe baraseka bagira ngo ni mikino ankubita urwa kabiri ntamubaza uri serious mbona akomeje ashaka kunkubita neza n'umwana none nunkubita ndakwishyura bite byawe aramwa ngo ntabwo uruwo kuba hano ndamubwira kuki se kunywera yanjye bite byaramwa ngo ntabwo uruwo kuba hano ngaba bose ni ibisinze abangaba cyo gukorera Imana icyo kintu nahageze materi ijisho ndavuga Imana ifite abantu Eregeze yana mangu yango ni nge muhanuzi ukomeye mari mangu teceka mfite abandi bantu 2007 ngiramo tarapfukamira baya kandi ahantu hose muri karitsiye zose hari umuntu w'Imana aho uzajya hose witoze kubaho umuntu cecurane ati soka arankubita ishati namba yarayipfunyarika yari we nyirakabari acuruza nari umukiriya we w'imena uko icyo nakoreraga cyose niho nakijyanaga amafaranga nakoreraga nabaga mu nzu yo mu rugo
baranga buriraga uretse kwiyambika nambaraga ikizi nagiraga nk'ipanari imwe naguraga amavuta nisiga bitaga sleeping baby yagikotoro yakera y'umuhondo ashobora kwaraguraga igihumbi kandi amafaranga nakoreraga icyo gihe muri uko kwezi yari hejuru y'ibihumbi bigeze muri 700 ku kwezi 2011-2012 nkayanywera ukwezi kugashira telefone yanjye mfitemo nka message nka 30 zimbwira kutatwishyura abanyoreje facture nishyuye bivuye ngo ndimo ni deni uwo mukecuru arabimwamwe ngo vana ariko Imana iduhe kwihishurirwa no kwimenya hakiri kare ndataha umushuti wanjye umwe aramwa ngo ariko ibintu bakubwiye kandi iyo umaze gusinda ikimenyetso cy'uko nawe amaze gusinda niyaturaka amagambo nkavuga ngo yenza abapasiteri nubwo nsinda ngatangira kurira nabivuga narajya mu rusengero iwacu badasenga ariko kankoresha hoteli swingi zanjye zagararagaga ntangiye kuvuga ngo ngiye wenza abapasiteri bagahita baryana inzara ngo rimugezemo ubu nibwo ndi guhishurirwa ko ibyo watura ari byo babyo niwatura ngo nzaba umukire itegure kuba umukire niwatura ngo nzakomera itegure gukomera kuko ibyo watura utangira kugenda nkabyo icyo gihe nubwo nari nakajya mu rusengero igitabo cya mbere cyanyoheraga ni ugusoma bibiliya ni ugusoma bibiliya twasengeraga mu bakatolike njya gusenga nka rimwe mu kwezi mu isengesho bagira ngo ryitwa iry'abarwayi nibwo baririmbaga ukabona nyine bimeze nko kuramya no guhimbaza ukabona na protokole nyinshi bifite abantu birekuye umuntu wese unzi yaramwe ngo rya sengesho ryawe rizaba kuwa gatandatu uzaboneke isashimwe haleluya kumbe disi ndi urubuto rwa Kristo yapfiriye yakubitiwe yambariye ubusa yabambiwe ariko ntabyo narinze haleluya haleluya ufite agaciro gakomeye cyane ufite agaciro gakomeye cyane njyewe nanezerewe mbonye abantu bangana nka hano turi generasiyo imurebye abantu bakuze muri twebwe n'imbarwa ushobora kuba batarenze batatu cyangwa batanu nyujije uko mbibona iki gihugu kirahirwa haleluya uru Rwanda rufite Imana rurahirwa rufite abasore bangana nka ba William nka ba Rugaba nka ba wowe bangana gutya bazi Kristo uziko aho abandi babona byabacanze twe tubona ko byoroshye iki gihugu kirahirwa haleluya haleluya kirahirwa pe kubiba kwezi ko kubiba no gusarura yesa shimwe nge namenye ko ndi urubuto rubyara izindi mbuto iryo ni ryo biba rya mbere nshaka gukora ndi urubuto rubyara izindi mbuto na uru rubuto rubyara izindi mbuto ni naryo banga rya mbere Kristo adukeneye kubanza kumenya kuri urubuto rubyara izindi mbuto kuko kugira ngo uhinduke urubuto rwa Kristo byamutwaye ikiguzi gikomeye cyane agushyira mu murima we witwa isi kugira ngo were iki were imbuto nuko mugende mugiye gute mwere imbuto kandi cyere imbuto ni urubuto yesa shimwe namenye ko ndi urubuto rugomba kubyara izindi mbuto kuva wakizwa hakijijwe banga cyangwa rwaratagangaye uyu mugoroba Imana yo mu ijuru ivuba uri imvura urubuto rwawe rwongere kwera rwongere gukura ruve mu butaka ruzamuke yesa shimwe hari indirimbo yanjemo ndi kuza ndi kuri moto sinzi nimba ari yagisubizo ivuga ngo ngo twiyambure ibitari by'ima healing twambara umwenda wera
y'Imana irangwa n'urukundo ineza n'imbabazi twiyambure twiyambure ibitari by'Imana twambare umwenda wera iby'Imana birangwa n'urukundo ineza n'imbabazi umve icyo gusaba Sheho kukumenya Nubi chobu saba Nubu kaugenje Nubu hishuriwa Nusheho cyambere ni umwuka w'ubwenge no guhishurirwa ndagira ngo tuze gusenga hari ukubiba ukabiba mu bwenge kuko abantu bose muri iyi si barimo barabiba byo muna slay queen za pachi ya mamodoka zagiye kugaburira abantu ziri kugira gute apagani bazi kubiba n'abatazi Yesu bazi kubiba n'esashimwe bagapakira amamodoka kandi dufite ukuntu tubazi nuko batwiyereka ariko bari kugira gute kubi risengesha ibiryanje nawe ubibe mu bwenge kandi ubibe mu guhishurirwa aho biba namba ubuhamya gato kugira ngo urusheho kubyumva turi muri covid murabizi ko abantu bose batakoraga ubuzima busanzwe nkora mu buku wasangara abahanze n'umuntu hano naziye mu bukwe bita Seba kwe bwa Seba isashimwe noneho muri covid barafunga mwese murabizi ko bafunga ikintu baheragaho akazi kacu abantu bo mu bukwe sinzi korona ikintu badushakaga barafunga ibintu byose tugeraho udufaranga twari tubitse tudushira inshuti yanjye magara iramamagara ati rugaba ndashonje meze nabi ndamwira muvandimwe mu mufuka ntacyo mfite ngwino mu rugo wore umusore ujyuze urye ku manywa urye na nijoro na mu gitondo uze utahe paka koroni irangi esashimwe arambwira ati nzaza umunsi umwe ariko kabiri nzicara mu rugo rwawe nje nanjye ndi umuntu w'umugabo ati wowe nabikora wibana ariko si uwo mugore nzazira mu rugo kandi koko yari afite ukuri ni ukuri ndeba ikintu namufashisha namubibaho ndakibura Bwana Yesu asifiwe noneho abantu nari ntuye nagiraga umugisha wo gukundwa n'abantu bahatuye n'abayobozi bahatuye mukuru umudugudu arahamagara ati ruga ngwino guhibirira mwati mu bintu bw'Imana nta biryo byanyu nzara ariko usibye no kuba nararibwe n'Imana harimo n'akantu ko kwishongora ngo ndi umustari baranze ni nako kambujije kujyayo ntago nabujijwe nuko nabibwiye Imana tujye tuvugisha ukuri ndavuga ndatambuka noneho njyeyo kandi hari hagezweho ikintu ngo dore kanaka umuririmba yandirimba ha bamufoto yavuye gufata iki ibiryo ndavuga nanjye mutazamfotora mugene sindabikena ariko niyo nabikena nzapfira mu nzu niko navugaga kandi hari umuntu uri kumbwira ngo inzara igiye kumwicira mu nzu umwuka w'ubwenge no guhishurirwa mu buryo biba Imana ihimbaza ndangije nanga kujyayo ijwi rimbuza amahoro mu nzu mutima urambye ndavuga umuhungu wanjye agiye kubwirirwa yanambwiye ijambo arambwira ngo aho nuye banze kunshyira kuri liste y'abafasha
ngungaragara nk'abakire. Bora abantu tubona basa nk'abakomeye ariko bashize. Hallelujah. Wukamubona ukifuza gusa nkawe, mukambara nkawe ariko buri cyakwereka imbere yarashize. Shima Imana ukuri. Icyamukwereka umwambuye. Yesu ashimwe. Tuvuga se umufasha iki? Ijwi riransanga ngo ariko wabuze iki umuntu? Hari aho bari kuguhamagara ngo ugende baguhe ibyo kurya. Wanze kujyayo none umuntu nzari kumwica. Ikintu nari nkeneye muri uwo mwanya ni umwuka wo guhishurirwa no kugira ubwenge kugira ngo mbashe guca bugufi umuntu abashe kurya. Munyumve neza mu mwuka. Byasabye ko ndeka ibyo kwiyemera no kwishyira hejuru ngo ndi za master. Mbanze nce bugufi ngende mfate bya bindi bya biryo bamwimye nimara kubifata ngaburira umuntu. Mishurirwa icyo kintu. Kurya kwe kuraca kuri ngewe. Kandi sifite icyo kumuha ariko cyari buri gihe kiraza kunyura hehe kuri ngewe. Ninagira umwuka w'ubwenge ninagira guhishurirwa uyu muntu araza kuburara. Yesu ashimwe. Ndagiye nca bugufi ndavuga nibi ndabyiyambuye njayo bama byinshi biruta iby'abantu ndamuhamagara n'umwati mvuye ngwine aza yiruka umufuka uko bakaye none bapakiye mu byisho bwa mwe ngo ndagukunda cyane aramubera ati kamushiriremo. Aruzuza imifuka igeze muri itatu. Umuhungu araza namwe ati dore bampaye. Twara ugiye kurya. Na n'uyu munsi namukoreye ibyiza byinshi ariko ikintu yibuka. Aramwe ngo wangaburiye mu bihe bikomeye. Icyo namuhaye ntabwo cyaturutse mu mufuka wanjye. Ntabwo cyaturutse mu bubiko bwanjye. Ntabwo cyavuye mu mafaranga nakoreye. Yesu ashimwe. Hallelujah. Hallelujah. Cyavuye mu guhishurirwa ko guca bugufi kwanjye gushobora gutuma hari umuntu uraruriye. Narabibye cyangwa sinabibye. Ntabwo tubibi ibyo tuvanye mu biganza gusa. Nibiturutse mu mutima ni ukubiba. Yesu ashimwe. Ngo umwuka w'ubwenge ndetse no guhishurirwa ndusheho kukumenya kuko inzira z'Imana zitandukanye n'izutekereza. Hari ubwo umuntu nk'uwari umwe ngo arashonje nari nzi ko inzira zo kumugaburira ari ukumuha amafaranga ari ukumuha icyo kurya ariko ntabyo nari mfite. Nari nkeneye kutireba nk'uko abandi bire umva mbabara ujye uca bugufi icyubahiro n'icyo witeka. Yesu ashimwe. Uzi ko ubu ngubu njye ntabwo ndi umushomeri none se ubukumpagaza hano pasta sindi kubiba. Yesu ashimwe. Ariko abadafite umwuka w'ubwenge no guhishurirwa hari ubwo umuhamagara ngo vayo hano akagukubita fagitire. Iwacu nyobora icyumba cy'amasengesho ku wa kabiri natumiye umuntu amafagitire turaciririkanya ngezemo hagati umujinya uranyica mubwira ijambo namwa ngo toka. Toka. Ndakubwiye kuza kuvuga ubutumwa bwa Kristo. Ubwabyo icyo ni icyubahiro. Iyo abatari Kristo simbamagaza imbere yanyu. None ngo nyishura ngo 50 ngo 60 ngo basaba ya yanyuma ngo 30. Ese uraturuka he? Ndaturuka i Remera. Wa muntu we. Dufite abakristo baturuka i Remera. Araza gufate akugeze iwacu. Anongera gucyura kugeze iwawe. Nimba ari ikibazo cya transport ngo hoya. Ubwo se uwo naza twayamuhaye arabaje kubiba. Mwuka wisha abantu mu gihe cya none. Wisha abantu mu gihe cya none. Ndamureba. Uwa kabiri arambaza ngo muhamuri bangahe. Ndamubwira kugira ngo umenye ko tuvuga Igifaransa cyangwa tuvuga Icyongereza kugira ngo umenye ururimi uzavugamo. Ngo hoya sinjya mbwiriza iteraniro ry'abantu bakeya. Kame murumva njewe nsengera ha iwacu bari abantu sinkunda itorero ry'abantu baki. Kutagira ubwenge no guhishurirwa ko muri abo wabwiriza muri abo babiri hari uwo ushobora kwinjira bati ngewe unkoze ku mutima ngo uhaye inzu.
barashiriwe mukozi imana Boniface Mane guhumugisha je watwigishije neza barashiriwe na madebe gusa mane himbaza mane himbaza haleluya kandi nubiba nugategereza inyungu mu bibyemo ahubwo utegereza inyungu mu muntu wamuremye kuko hari igihe ubiba mu muntu ubibyemo bugaca mu gitondo akagusuzugura kurenza abo wabibyemo gira neza wigire nkaho utamubonye nkaho utanabyibuka ukomeza ushaka undi wa kabiri nahishurirwa azagaruke natahishurirwa azabyihorere gira neza wigendere naramusengeye nehe nagize gutya naramwambitse ariko dorabonye akazi reba ukuna nta nubwo akinsuhuza yaguhemba ikisi uziko yaguhishatu uyu munsi kuko wamugeze neza bwacya mu gitondo agapfa nimba umutegerejemo ibihembo se akaba azapfeje ibihembo zabikura he tegereza ibihembo muri papa wamuremye yesa shimwe bavuga butumwa ba William ntagira umuntu dukuraho umwuka w'ubwenge kuvugira Kristo ubwabyo ni icyubahiro ni sixe ni umunezero ni umugisha sigaye mbona ngo hari n'abaririmbyi bishuze akaba abayeho ntabwo muza hari umugisha nimba umuntu akora ahantu bakamuhemba n'uwo mu rugo uramuhemba kandi umugaburira byose ubikora ukanamuhemba mwibwira ko data batwese se badahemba nimba uza kuririmba bakakwishyura uzatahira ibyo nimba mvuga ibikomeye muri ihangane niko ndi kuyoborwa yesu ashimwe nicyo gituma dufite abaririmbyi batakigira mwuka wera nubwo bafite imana kubera iki nta hantu baba uyu munsi yateye ikiraka ejo yagiye gutera ikiraka araza hano ahimbaza ameze gutya ati nayo kwa kanaka ndayakorera uzabona umugisha uzawukura kwandi ibyo bitanu baguhaye buraba ngo icyubibye nicyo usaruru ubibye indirimbo baguhaye bitanu wabibye usaruye angahe 5000 ingorano za data uzazibona bikugoye nagushimire ariko reka kwishyuza impano yaguhaye hari n'abajya gusenga bashizeho ibiciro murabazi barahari baruzuye kubiba natu nabitanu mfite byo kubiba ariko mfite ijwi ndimo ndabiba kandi ijwi mbibisha ejo rizamana bitanu byo kubiba yesu ashimwe haleluya biba neza ubibe mu bwenge no mu guhishurirwa kabiri nujya gufasha kenshi ujye ubisengera imana ikuyobora aho ukwiye gufasha Yesu yigeze avuga ijambo ritangaje ariko ngo ntabwo nzafata ibyo kurya by'abana ngo mbigire gute nubwo uriya muntu yagize kwizera ariko iryo jambo nshyira entrepara aho ngaho mbijugunyira iki jya usenga imana nujya gufasha umenye aho ufasha menye uwuha yesu ashima rimwe nigeze gutongana ahantu ni kuhavuga turi gusenga haza umugore ahagarara imbere tundi umushyitsi ararira amarira menshi noneho ngiye umutima wanjye ugira imbabazi cyane arabanga afite abana 9 bamusohoye mu nzu ntafite aho ajya ararira arikurunga ndahaguruka mu ishyaka ntumbaza aho ryari rivuye sinabitekerejeho ndavuga amafaranga uri bwishyurire ndatanga 1/2 ntihagire undi umfashe undi muvandimwe dusengana arambwira ati nanjye ndayongeraho umudamu dusengana ahita anyongera ngo uratanga amafaranga urambona noneho ndamureba ndavuga ati mu izina rya Yesu turavuga gufasha umuntu ngo urambone yesu ashima kubera iki imbabazi dufite tugize twari tugiye gufasha umuntu si wowe wenyine ufite icyo kibazo mu iteraniro harimo n'abandi babifite nubwo batashoboye kubivuga kuko buriya no kutora ukavuga ikibazo ubwabyo ni ubutwari noneho turayamwima dusohotse tubiburano nahambabaye ariko nanjye numva noneho nanjye gusa nko mbitekerezaho ku mugoroba munyuzeho musanga hantu kukaba ari yasinze arimo urwagwa rwamwishe atabona atareba
ndapereza ndamukwice nasanga afite umugabo na mu nzu nta nikibazo afite nagize ico bitamaranga mutima sentiment ariko nahishurirwa nagize ry'uwo mfasha ahubwo byagakwiye ku mwene data dusengana ufite ikibazo nka cyaci ari we duheraho nubwo uwo yaba gifite ariko izamara ngo duhere kuba mu nzu y'Imana ibazo yo mana yamuhaye ariko yamwaka yambwira ngijambo ati bose wakoze kunsengerera agahinda kari kunyica rero senga mbere yo gufasha haleluya mbere yo kubiba ubisenge kandi kindi kintu umukambwe nicaye hano intwaro ya byose muri uko kubiba ukuboko kubikora kwitwa gukiranuka gukiranuka no magambo tugiye kuvuga gukiranuka biba ariko bikorwe bikoresha ukuboko isuka yawe yitwe gukirano nabahaye ingero sine kwinano muri Kigali zirafasha koga barafasha rwose ejaga posting ibintu kuba uyu ni wotwe ariko nyine ni bisanzwe bikore bikoresheje ukuboko kwitwa gukirano isuka bitwa gukirano hari ingurano yabyo yesashimwe umuntu bibye abibabye mu gukirano yesashimwe namugiranye umuhinzi usanzwe ashobora guhinga mu butaka bwiza pe agatera imbuto yesashimwe ariko zikamurumbira ariko umuntu uhinga akabiba mu gukirano akabiba mu gusenga ntashobora kurumbya ushobora kuhinga imyaka ugatera ibishyimbo byiza ugatera n'ahantu heza igihe cyawe cyo kwera izuba rikaba ryinshi cyangwa akazi imvura tujya tubibona imyaka ikagenda ariko umuntu wabibye mu gukiranuka no gusenga nta bihe bibaho byishobora gutwara kwera kw'imbuto ze habe mu gihe cy'izuba uzasarura habe mu gihe cy'imvura uzasarura habe habaye covid uzasarura nta kintu cyahagarika umuntu wabibye mu gukiranuka no mu masengesho nta na kimwe abahinzi bajya bateseka kuko ngo za ruhengeri ngo bahinze amahektare n'amahektare ngo haje imvura ngo bya bindi byose bagize gute bahinze irabitwa ati leta ni mugerageze muri ukuntu mwaha abahinzi imbuto n'inkunga bongere bahinge ariko uku twebwe tubiba uku tubiba mu gusenga mu gukorera Imana mu gukiranuka nta mbaraga nimwe na bushobozi na bumwe na butware na bumwe bushobora gutwara imbuto twabibye na mupfumu na murozi na numwe watwara imbuto twabibye nta uzatwara imbuto yawe yesashimwe eh umuntu arahinga atazi ko bizera cyangwa bizaruma umuhinzi usanzwe ariko twe dufite ibyiringiro ibyo dukora hari ingorora ibyo dukora hari ingororano yayo bajene muve ku bantu mafaranga birica biriye birica birababaza ntagari byo harakibwo ngo turabana bande turabana bimana turabana bisumba byose turabana b'umutegetsi utegeka abategetsi papa papa ni utwara abatwa none urambwira ngo twe abana b'uwo mugabo yeah haleluya meya yavaho gavana yavaho perezida yavaho atanubyeho bwacagapfa ibyo wamubibye mu mutegerejemo n'uzabibone ariko data aracyari ku ngoma zaduhemba azatugirira neza yesashimwe kandi umuntu dukorera arazirikana Imana irazirikana ubibe gukiranuka yesashimwe haleluya haleluya ubibe mu gukiranuka ubundi tayari ube maso uwabibye aruhira twuhira nk'ubu twaje kuhira twaje gufumbira twaje kubagara ujye ugenda mu gitondo amanywa nijoro ucunge imbuto yawe wabibye uyicunge kuruta ibindi bintu byose ucunge yesashimwe
kuko satani ararwana kuva ku munota wa mbere kugeza ku munota wa nyuma aka kagabo ntabwo karuha nambaraga kagira ariko ni karuha kubita mu gitondo saa sita kakagaruka kubita saa sita saa kumi kakagaruka ugakubita kakajya ku mwana ugakubita kakajya ku mugore ugakubita kakajya ku mukozi niyo mpamvu ngo ni musenge ubudasiba ntabwo aruhuka kandi ku ijambo ritubwira ngo arabizi ko afite igihe gito rinda imbuto yawe kandi imbuto zacu zitandukanye n'iz'abandi bafite izacu ni iz'agaciro isashimwe ubu njye mfite ibyiringiro ubwo njye rubuto napfuye Kristo akandinda nandindire n'imbuto zanjye zere nandindire n'imbuto zanjye zere isashimwe andindire imbuto zanjye zere hari abagabo nakunze tugiye gusoma mu gitabo cya Daniyeli Hallelujah. Daniel igice cya mbere murongo wa munani haranditse ngo maze Daniel agambirira mu mutima we agambirira hehe mwahageze dusome twese ntanihuse ndabasiga wahabonye Daniel cyo cyambere murongo wa munani ye kuvuga muri izo mbuto kubiba rubuto rwibanze ufunditse mu ijambo bitagukiranuka maze Daniel agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga aricyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza Yesu ashimwe murongo wa mbere ngo mu mwaka wa gatatu Yehoyakim umwami w'Abayuda ari ku ngoma Nebukadinezari umwami wa Babuloni yateye i Yerusalemu arahagota Uwiteka Imana amugabiza Yehoyakim umwami w'Abayuda hamwe n'ibintu bimwe byo mu nzu y'Imana abijyana mu gihugu cy'Ishinari mu rusengero rw'Imana ye maze abishyira mu nzu y'ububiko bwayo haleluya mwongere mu ndebe gatoya ndashaka kuvuga kuri aya magambo Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego bamaze kunyagwa bageze mu gihugu cy'i Babuloni batoranywa nk'abana b'abanyabwenge Yesu ashimwe babahanga kandi batagira inenge buri muntu wese yifuza urubuto rwiza uziko kubera urubuto rukurimo rwa Kristo yagushizemo wo urubuto rw'Imana hari abantu bakwegera ukibaza icyo baguca ukibaza icyo bagukurikiyeho bikakuyobora n'ukuri urubuto rw'agaciro uyu mwami nawe anyaga abantu atwara aba bahungu n'ibintu bimwe byo mu nzu y'Imana ariko ngo reba abana b'abanyabwenge babaziranenge kandi babahanga atwaramo aba bahungu bane bagezeyo abategeka bategeka ko bazajya banywa ku musa wa vino umwami anywaho bakarya ku biryo umwami aryaho babatandukanya n'abandi urwima babahaye icyubahiro ntibari bameze nk'abandi bari mu bunyage ariko Daniel ngo agambirira mu mutima we atabisakuje kutaziyandurisha ibyo kurya by'ibwami manishimwe aragama ngo nubwo ibi bintu biryoshye nubwo ari iby'icyubahiro nubwo bisa neza ariko mu mutima wanjye ntabwo nzabyiyandurisha yaka byose ntabwo ari zahabu ibisa nkaho ari iby'icyubahiro byose ntabwo ari iby'icyubahiro isashimwe bimwe mu bintu byatumye ninda gukizwa byananeye ingaruka mbi bigatuma mpinduka ikirara gikomeye n'amafaranga natunze ndi mutoya njye mu buto bwanjye kurana ababwiye ndi wa 12 nawe nanzaranze sindi kubyirata buriya sagira ubuhamya bwe afite naho umusonga we n'ahantu yabone yakandiwe ariko sinigeze mbwirirwa sinigeze mburara isashimwe ntabwo nigeze ntacyo nari narabuze ariko nari ndushye kuruta uwa buraya
ayo mafaranga atagira gukiranuka atagira gutinya imana reka mubwire ibitubwira ubuharakazi baguha tukamenya uwuriwe hari amafaranga watunga tugahita tukumenya uwuriwe ukagira abantu muririmba na hano bagusuza ukajyohereza imitwe y'intoki ugatangira kuzajya gusenga bakwicaza ahantu ariko bafite ibyuya tukakumenya uwuriwe ubutarayagira nyine hari ukuntu wigire niyo mpamvu nkwinya ngo ugambirire mu mutima wawe gukiranuka kuruta ibindi bintu byose ariko uza amafaranga aguye mu gukiranuka uziko utanemenya ko amafaranga yaje amafaranga yaguye mu gukiranuka ntabyo wamenya inzu yaguye mu gukiranuka ntabyo wamenya ndashimye ngo ubyiratane ubyihenurane reka mbabwire ibi muririra abandi barabirirana ibi wiririza ushaka hari abari kubiririra hari ari kubiririrana ndashimye ako kazi ushaka hari undi uri mu ngorane ugafitemo n'ibibazo uri kuvuga ngo mana ngira ubuntu wamvana muri aka kazi ibyo uririra hari abandi bari kubirirana byose ni ubusa iyo byabivuze neza ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa nzasubira no mu nda y'isi nacyo njyanye iby'isi ibi byose ni ubusa urabisiga ukagenda igifite agaciro gukiranuka bikubeshaho none bikakubeshaho mu gihe kiza ndetse biraguherekeza no mu mva igihe babangwa heza mu ijuru biraguherekeza hasi mu cyo mukajyana nabyo abantu bari mu maetage barara barira bagenda mu modoka zihenze barara barira zishimwe hari n'abo tubona isi yabaye nk'umudugudu kubera social media kabona umuntu ngo afite titre runaka ariko yaraye mu muhanda yinyariye yasinze kandi wowe ngo uziko gukomera ari ukumera kuri hakomeye ukiranuka wirizwa n'iby'isi n'ukuri ntabwo imana izabikwima ntabwo uzabibura ntabwo nimushaka ubwami bw'imana no gukiranuka ibindi byose muzagira gute muzabyongererwa ese musobanurira ngo uyu mushaka ubwami ubwami ni iki mushaka ubwami ni ubwami ni iki kandi ngo ni ubwami bw'Imana si ubwami bw'umwami si ubwa Rwabugiri si ubwa kanaka kubera ko ubwo bwami ejo bwavo hakajya hundi mwana ni ubwami bw'Imana data isumba byose ngo ni mushaka ubwo bwami ibindi byose muzabyongererwa ariko tujya muri 40 tutarira ubwami turi kuririra inyongera Imana iduha umwuka w'ubwenge no guhishurirwa Nindu fata yitatu nindu je muyirindwe abango mana ngwiriza urukundo ngwiriza kuvuga neza ngwiriza kutagira ishari ngwiriza gufasha abakene ngwiriza kubabarira ni mbarwa turaririra inyongera amazu yaradutwaye amamodoka yaradutwaye ayaya ibyo ni inyongera n'abapagani barabifite Imana iduha umwuka w'ubwenge no guhishurira nunabiba utegereje gusara ni byiza ko wabigira ariko inyungu za mbere shyira imbere ubugingo shyira imbere ubugingo iby'isi byose ni ubusa icyubahiro ni ubusa kirashira nabonye mu perezida umwe w'igihugu sinzi uko nitwa bamuvanye mu mwobo yambaye isengeri bamukurura mu muhanda ariko wareba mu minsi yatambutse ajya gutambuka nta mbuto yaje buri abatwari baba bazi ntibibaho ariko iby'isi byose ni iki ubusa ibyo uririra abandi bari kubirirana icyurusha ibintu byose agaciro ni ugukiranuka turi kuvuga ijambo kubiba turi imbuto Kristo yabibye mu isi turi imbuto zigomba kwera kandi urubuto Kristo yashyize mu isi rugomba kwera batera voka imwe ikera amavoka igihumbi ntabwo uzabona ahantu bateye voka ngo uhere amaronji yewe rubuto uri kwera iki rubuto rwa Kristo uri kwera iki ntahantu uzabona bateye igiti cy'isombe ngo uhere umuravumba ntabwo bishoboka none se ubunge nabyara ihene nahita muvuga ngo ni igitangaza none se ihene yabyara imbwa
izashimwe nimureke twere imbuto umugisha wo gukirana Daniel yarabigambire abishira mu mutima bango twebwe uko byagenda kose abandi basore birabaryoheye izindi nkumi ziraryohewe abandi bagore bararyohewe no kumva ko ibintu ari byiza no gusangira n'umwami izi sixe zirabaryohe ariko twebwe ntabwo tuzasa nkabo babwira umwami babwira inkone bati tubabarire twe kubirya mwata ariko umwami yazanshabura ati hoya basi duhi iminsi mike nk'iminsi 10 uduhi ibishimbo gusa n'amaminini uzagaruka turebe ikankubwira ubwiza ntago buzaturuka mu mavuta wisiga fita bakoga bisiga amavuta y'ibihumbi 100,000 hahezi wawo nani umuntu bareba uramure bwa tari ko gicecu bite ahubwo kubitana n'umwana wahani karembure uba ku mavi kubera amavuta n'ubwiza bwa Kristo bati dore umugore nuriye nabwo ubwiza buturuka mu mavuta mwisiga ahubwo ibivuta musigaye mu nisiga bizanabicirimo binabatere n'indwara mutazi Kristo ni utanga ubwiza agatanga igikundiro agatanga kwemerwa Yesu ashimwe haleluya haleluya niwe wenyine ngo barabirya abibaha iminsi 10 iminsi 10 ishize ngagarutse arebya abahungu asanga barasa neza abahungu barabyibushye abahungu barace ayayayayaya haleluya Nabwo amahoro yawe azaturuka muko wubatsinze. Nubu gikodesha ugomba kufita amahoro. Inzu niza amahoro arushaho kuza. Kuko harabafite amazu barara barira. Nabwo imodoka ari izanyumvisha ko ndi umugabo w'agaciro. Nubu nayifite ndagenda. Kandi ndi umugabo w'agaciro kubera Kristo Yesu. Yesu ashimwe. Haleluya. Aho nzaba ndi hose nshoboza kuba nkubaha mu buzima bwose ndimo ko nkodesha ndakubaha ko nubatse ndakubaha ndakubahisha haleluya ibindi byose bireke ngo nyuma y'iminsi 10 hano barakaga ari ikintu cyageze kumbo maze gukizwa nawe n'umukobwa nateretaga kera ntabwo mbabeshye ibintu byambayo dukubitanye mu muhanda isese miranye candaruka uzimamvu kera nabonaga ari ikizungereze ariko Kristo amaje kunzura amaso y'umupfu n'umuzima ntibireba kimwe ndamureba nawe kuzi ari njyewe cyangwa kandi icyo gihe abandi bahungu baramwaga ati sha ufite umugore mwiza bure akintu kimurimo akuzi gutunga umugore ufite imana umugore ugusengera kamwe biri banga imana yambwiye imana yarambwiye ngo ntabwo umugore tumukura hano mu nzu y'imana ngo tumukura mu bihe byo gusenga iki nagitinzeho urumva wiriya ntabwo umugore na hano yahava ariko si cyo cyambere gikomeye ahubwo umukura hano muri iyi nzu iyo wageze gutya kubera ko hari nabandi baza akavuga ati namenye ko babashakira hariye utagira wa mukana babwiye w'ubwenge ndetse no kugira gute no guhishurirwa gacyuri bandi nagera mu rugo mu gitondo amwe ati teka mate barakubeshye peti yateke cyangwa urorere none se mugore wa kusenga bakabatwigisha kuganduka bitebya toka kure bugacha gataha saa 7 izindi zo saa umugore atahira menye ibyawe nanjye menye ibyanjye Yesu ashimwe ibi bigabo abasore mubona bafite ibihenze n'ibikomeye sibo bagabo bazima kuba muzima si ugukora muri banki kwa muzima si ukwambara amaranka kwa muzima si imodoka ihenze naba bafite asiga umugore akuye miliyoni 5 mu gicuku kamusanga aryamye nyuma y'umukozi rimwe na rimwe waraye agifite tungurusumu mu ntoki atana karabye abose nibo bazima Yesu ashimwe haleluya tugira umwuka w'ubwenge no guhishurirwa wamubona yaje hano rero ya tugiye kubaka gahita haguruka ati n'ukuri njye mbahaye miliyoni 10 ati dore umuhungu w'umukozi w'Imana we ipu none se nimba muzafite ibyo bitwaye iki kubakuye mu icumi senga umusengere umenye uwo ari we
afite umushuti wanjye w'umukobwa yahoraga ambwira umufiance waramumbwira akamwe yaranze kumureka rimwe ndaryama nijoro tuvuye gusenga ndota ari kumwe n'ikibuga ndayimubwiye yangira umusaza mwatari konye narose mbona uhagaranye n'ikibuga atirekare naye buciye arabirota ramwe ati nange nabibonye ariko sinzamureka tuzukuntu yambara neza mba numva ari none iyo turi kumwe kwishuri inirake yose yarasaze bamwe ndiye ufite umuhungu mwiza ngamwe ati ariko ni ikibuga abigira imikino bidateka biragiye kumusura ngo agezeyo ayumva ko hari undi mukobwa abyumva ageze ku irembo sinzi ibyo cyatumye abimenya araza arabimbwira arimo ararira aramwa ngo ngiye kumureka ndamubwira ahubwo wewe bibonye kare icyatumye abibona ni uko agira igihe cyo gusenga aka kantu ko kaje mura tugira igihe cyo gusenga bifatika tugira igihe cyo gusenga gihagije gusenga iminota 10 ni ikibazo ariko ufata telefone yawe ukajya kuri YouTube iminota 30 nubwo nyicururiza ariko biragatsindwa n'Imana gusenga iminota 10 ni ikibazo ariko wakubaza amaseruzi uzayo mu Buhinde uzayo muri Amerika uzi bya bindi byo muri Korea uzi byacu uzi nibyahe birabira kumarira iki fata umwanya usenge wowe ugiye imbere y'Imana iminota 3 mana urabibona rwose ndagushimiye ideni rimereye nabi kandi urakoze ukagira ngo bize mu gihe cyavubavu we ko bagiye vuba kucyumva ko ibyo bintu byazavuba fata umwanya Imana barayitereta Imana barayinginga barayiguyagusha Yesu ashimwe gira igihe cyo gusenga ibintu byose birashoboka kuba narakijijwe nemera ko ibintu byose bishoboka nemera ko ibintu byose bishoboka nigezemo fanta orange ndarwara nari mvuye ku ishuri navuga kwiga mu wa mbere secondaire nagera mu rugo mama kanyakira akama primusi nini ifite amapine aranamura ngo agacupa ngamwe ari umuntu wize ifite amapine munsi akayimfundura mu wa mbere nayinywa nkumva nguwe neza nafatiye kabiri ngataha mwana yavuye hehe ku ishuri rimwe nza gukora ishyano nywa fanta munda haranya mererwa nabi sinarinze ibyo aribyo ariko ubu nk'icyaye ndi guhangana n'isukari ngo nazagira ibibazo Imana iraformata mwabantu Yesu shimwe iki kintu bita kugambirira neza rero igihe kimwe mwami ari sazareme igishushanyo aravanga umuntu utaraza gupfukamira iki gishushanyo wese haleluya bamute mwitanura ry'umuriro Nebukadinezari abahungu bagambiye kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami baravuga ngo twebwe ntabwo bishoboka ariko Imana duhe gusenga kugeza kugiye duhagarara bagacana itanura tukavuga ngo ntago turi bupfukame ariko ushaka gusanga no binjije mimbu ndavuga ngo ninde muyobozi wanyu hano bishop batubwiye ngo tuze niwe twe turagiye Imana niduhe imbaraga zo kukigera ku kigero cyo kuyihamya mu bikomeye Yesu ashimwe barabango naho atadukiza twebwe ntago turi bugire gute turi bupfuka iyo wagambiriye neza binagukiza aho abandi bapfira bafata aba bahungu barababoha Imana irituriza Yesu ashimwe kandi Imana y'abantu bakiranuka ntisakuza barabazirika batamwitandura ry'umuriro bababoshe babanje kwenyegeza inshuro zirindwi ntihagira ikintu baba kubera iki babibye gukiranuka umwami aritegereza asanganiwe abona ahungu nacyo abakuramo ngasanga namwotsi ubanukaho nanagasatsi kabo kahi iyo wagambiriye gukiranuka abandi bapfirura harenga ngabagabo barabuze nyine baramaze ariko ku mukobwa ukiranuka uzashaka neza kandi uzabona umugabo mwiza babuze hehe kiranuka we gusa biba neza ubaha Imana mbuto bita gukiranuka bikore ntacyo uzaho Yesu ashimwe. Bibi mbuto bita gukiranuka uzakena niki?
Reka mbabwire. Mu bintu sengera uririra n'uyu munsi no muri uku kwezi. Isashimwe. Bibimbuto bita gukiranuka. Ugerageze, ugerageze aho abantu bakureba n'abatanu atakureba. Ikibazo dutinya amaso y'abantu kandi aba bantu nta kintu bakumarira. Nta kintu bakumarira. Nose ntihari uvuga icyifuzo cyangwa ikibazo ngo bagisengere bakagikemuye kandi ari ikintu abantu bakemura ku kandi. Ushumba nebitubwiye. Ukavuga ikintu kenye ngo reka tugisengere. Umunamwe ngo ndashonje reka tugusengere. Ufite umuceri munzi. Ayo ni amasengesho. Niyo mpamvu kiranuka Imana ni yawe wowe nayo muramenyana. Haleluya. Abakiranutse. Gukiranuka icyambere ugomba kumenya ntabwo bizakurinda ibyaha. Bizana ibyago byinshi uko imbuto yitwa gukiranuka ituruka ku Uwiteka. Kandi Satani icyamuzanye mwisi n'ukurandura imbuto y'Uwiteka. Zaburi ngira ngo ni 34:20-21. Reba ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka amukiza muri byose. Kuba dusenga suko tutazagira intambara. Ahubwo kuba dusenga nuko tuzacika intambara. Nuko tuzarokoka mu ntambara, nuko tuzatsinda intambara. Nunava hano ugahura n'ikibazo ukibwira ati byago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka amurokora muri byose. Nawe arakundokora wakadeniwe, nawe arakundokora waburwayiwe, nawe arakundokora wanzarawe, nawe arakundokora wagisuzuguriro we. Yesu ashimwe. Haleluya. Biba gukiranuka. Uririmbe ubikora ukiranuka. Muvuga butumwa uvuga ubivuga ukiranuka. Muyobozi ubikora ukiranuka. Akuzi kubona umucuruzi w'umurokore. Uvuga ngo ni umurokore. Ariyo mvuga ngo jya kwa murokore, baba mbega kwa murokore we. Akakubwira kugira ngo uzunguke suko ukoresha ibipindi nk'iby'abandi mucuruzi we. Curuzu kiranuke uzunguka. Nabwo kugira ngo ubone inyungu rukwishiramo ibipindi n'amakabya no kubeshya. Kiranuka mu byukoro. Uzabona inyungu. Ikibazo turashaka kwigana abantu. Ariko mwaretse abandi bakatwigana. Kuki ubundi bo tubigana? Natwe mureke twihagarareho. Murebe ko no batatwigana. Kubera kuri acuruza amata kugira ngo wunguke neza. Ugomba gufata nka litere ebyiri z'amazi ugasukamo ngaratubuka murokora ibyo si byawe. Yacuruza uko angana uzabona inyungu zabo. Ayo mata avanze n'amazi uri gutuma duha abana bacu kutwicira abana. Imana izabikubaza. Wayatanze uko wayaranguye k'Imana izaguhemba. Kandi kwizera guke niko gutera abana ibicumuro. Izere ngo ndazicuruza ari litere eshanu ndungukamo igihumbi n'icyo. Nimara kucunguka nange micacu bicijana ukiranu uzabona umugisha w'Imana. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Abakiranutsi barindwa ibyago barindirwa mu byago. Umugabo witwa Moredeka yarakiranutse. Nubwo ari umuzamu mugabo w'ingabo w'umwami aramumenyera agira ngo amenyereye umuzamu ariko asanga umugabo hari imbuto yabibye imbere ya Hamani. Iyo yatambukaga ku marembo ntabwo yigeze amwunamira. Na musi numwe yamupfukamiye. Yesu ashimwe. Arangu ntabwo byashoboka ariko kubera iki ndi umuyuda niyo mpamvu nakora biriya mukora. Mana duha umwuka wo kwitandukanya. Wicare mu bantu bavuga, bavuge we ntuvuge. Ko we kutamuvuganye ndi umukristo. Yesu ashimwe. Haleluya. Moredekayi aranga gitondo kimwe Hamani aramumenyera. Amanika inzariko zo kwica abayuda, amanika igiti ariko asanga umuntu amenyere hari imbuto yabibye bita gukiranuka hejuru yo gukiranuka ya mbuto yarakuze iburira umwami ko hari abantu bashaka kumugirira nabi. Iriya ni imbuto ye yabibye yari yavutse mu yindi mbuto. Ya mbuto yavutse mu yindi mbuto ko yaburiye umwami atabaye umugambani nk'abantu niyo yatumye Moredekayi yatabambwa. Imana igira ikintu ishingiraho ku mbuto wabibye yica Hamani ukuri imbere. Kanongere Imana igira ikishingiraho ku mbuto zawe yica abanzi bakuri imbere. Yica abanzi bakuri imbere kandi abanzi bakuri imbere barakomeye ariko Uwiteka Imana nyiringabo yica abanzi
bakuri imbere nimba ari ikintu kiryoha ni isengesho usenga ufite ibintu wibutse imana akuzi kutagira impamvu kurengera niyo urukiko rugiye kuguhana hari ingingo bashingiraho dushingiye ku ngingo iyi mu mufunge burundu nawe ajya imbere imana mana ibutsa narakorobye nararirimbye narabwirije nagize gutya byagenze gutya narakoze nambitse umuntu nahaye iyo uri kubivuga ubwabyo bigusubizamo imbaraga utarasubizwa ariko uzi kugera imbere ukabura ikintu wavuga kambyemere n'amafaranga ugira ufite amaboko ukoropa hano bisashimwe wenda wagiye kukaza buze kuzana fata umunsi wirigurira abantu bari hano cosmos birirwa bicwa n'inzoka waririre wasengere amanywa nijo bimura biba neza mani himbazo ndasoje tugiye gusenga haleluya ibindi byose ni iki ni ubusa imbuto ya mbere tugomba gucungana nayo yitwa mu gukiranuka iyo mbuto kare ndi gusenga ngiye kuzana imana yambwiye muri Yesaya kubwira abantu banje bahumure kubwira abantu banje bagere gute bahumure buno nge ndi umwigisha muto utarakura ariko ufite umwuka w'imana pe ndasenga ngabwira ngo nyewe kuko nta magambo igihe impamagariyemo nta magambo ufite nababwira ndabwira ati mbwira iramanuka imbwira gutyo hamureza kumwe ati ngiye mfite experience ndambwiye experience imbere y'imana nakivuze experience byirinde muririmbyi we cakurimbyi imyaka 15 ibyo byamaze ifite agaciro nta mavuta n'umwuka wera w'Imana experience uzayijyana aho handi mu kandi kazi nge mimaze imigihe ngengize gutya wamaze cakureka mwuka wera yagiye washiriwe wa mugani wakonoje isashimo haleluya iramwe ngo ubwire ubwoko bwanje buhumure ubabwire bahumure Yesaya 45:19 ubone dusenga imana haleluya humura wowurushe uremerewe birarangiye witinya ibikugose yakuremye irabishoboye humura wowurushe uremerewe Yakuremye irabishoboye Ahamon Yesaya 49:14 Haleluya Aragakorasi kamwe numva ndibuze kubaririmbira mutwe naririmbye nsoza nange ngatekereje ndaseka ariko hari impamvu nakaririmbye Yatabi imbabazi zawe Uwiteka nyiri ingabo Mba narabaye kabwera we Cyangwa nora amashashi Yatabi imbabazi zawe Uwiteka nyiri ingabo Mba narabaye kabwera Cyangwa nora amashashi Mba narabaye kabwera Cyangwa nora amashashi Mba narabaye kabwera Cyangwa nora amashashi Ayiwe Uwiteka nyiringabo, ayiwe mba narabaye kabwera
muntu yibutse hana imana yamukuye ngo haguruka tere haleluya haleluya iyo toba imbabazi zawe uwiteka nyiringabo banarabaye kabwera cyangwa manora hamashashi warabaye nimbo changuri wa changuri nahandi hantu tutazi ariko kubwa imbabazi z'Uwiteka Imana kubwa imbabazi z'Uwiteka Imana haleluya turiho batabishaka twarabyaye batabishaka turavuga Imana batabishaka banarabaye kabwera we cyangwa nora amashashi banarabaye kabwera cyangwa nora amashashi Atawe imbabazi zawe uwiteka nyiringabo banarabaye kabwera cyangwa nora amashashi Atawe imbabazi zawe uwiteka nyiringabo banarabaye kabwera cyangwa nora amashashi banarabaye kabwera we cyangwa nora amashashi banarabaye kabwera cyangwa nora amashashi yego na nyuma ya zeri rakora na nyuma Mana yacu na nyuma ya zeri rakora na nyuma ya zeri yego na nyuma ya zeri rakora na nyuma ya zeri rakora na nyuma ya zeri rakora bavuze ngo nuzabyara ikagira gute igakora bavuze ngo nuzashaka ikagira gute igakora yafashimwe amen uziko hari igihe bavuga ngo ntago bizakunda nawe wabireba ubwawe ukabona ntago bizakunda kandi ukabona ufite ari bimenyetso bigaragaza ko bitazagira gute bitazakunda ukabona ngo nshingiye kuri iki niki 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 ntago bizakunda Twasenze baduseka tuzabanompesha kubihembo Twasenze baduseka tuzabanompesha Ayi twasenze baduseka tuzabanompesha kubihembo Twasenze baduseka tuzabanompesha kubihembo Haleluya twasenze baduseka tuzabanompesha kubihembo Twasenze baduseka tuzabanompesha kubihembo Senga bagira ngo turakina abandi bakatwita abasazi hari giye abantu bazi ko kuba umusore muzima nanjye kera niko natekereza ari ukwicara ahantu ufite byeri umeze neza ariko hahirwa umuntu witeka kunda yesa shimwe ibintu bisanga bitagaragara ariko bikora ibintu bigaragara reka some rya jambo dusenga n'undi mwahagurutse mwe kwicara tuze no kuririmba ku coffee pa ikofi ngo ariko sioni mutega amatwi umva ubuhanuzi imana yambwiye 49 umurongo wa 14 ariko Siyoni aravuga ati Yehova yarantaye uwiteka aranyibagiwe ndashaka kutahana wahinduye imvugo 15 mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa ntababarira uwo yibyariye ikibazo cya mbere mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa icya kabiri ntababarire uwo yibyariye mwumva iki jambo rivuga icyakora bo babasha kwibagirwa
ariko nge uwiteka sinzakwibagirwa dore nguciye mu biganza byanjye nguci imanzi kandi nyice zawe ziri imbere yanjye iteka amen icyakora bo babasha kwibagirwa ndavugana n'abagore bari hano ninde muntu muri mwe wakwibagirwa umwana yonse niyaguye umwe ari hanze uri mu gikoni uravuga ngo birikoze mwibere siko bigenda uburi muri saraga kanguka ukabanga arakangutse wowe n'umwana wawe harimo netwa harimo connection tutazi yariyo niko twe na data bimeze ugira ikibazo ijuru rikabimenya nimba utakwibagirwa umwana wonse nuba bari uwo wibyari kandi bireka bango wowe ushobora kubikora wabyibagirwa wamwibagirwa ariko data wa twese Yesu ashimwe nimba bigoye ko wakwibagirwa umwana wawe nimba bigoye ko utakonsa umwana wawe ukumva bimeze niko na data wo mwijuru atakwibagirwa icyo gusaba ni kimwe kiranuka mbuto gukiranuka gwahereka ishishe yibagarire ijyana hano yisiga abana yanduza abana data aravuze ngo ntabwo azakwibagirwa arabizi ko ugomba kurya arabizi ko bibere yawe ikeneye amata arabizi ko ugomba kunywa amata adafunguye arabizi ko ugomba gukingizwa igihe ibyorezo byaje arabizi ko agomba kuguhindurira pampa n'igihe wanduye data arabizi nta kintu uzamukenana agize gute arabizi ukumubwiye he ko umwana bagiye kurugenda agatwara impamba niko data gutwara yaravuze ngo nzari imvi zanyu zizarinda ziburuyenzi nyibaheka murokora umwe yuzuye umwuka aravuga ngo turi ku mugongo w'Imana arabiririmba yamenye icyo avuga turi ku mugongo bande tuza tuvuze ikofi nitwaba duhanuye na tuvuge ngo nta kintu kirimo kandi Imana yaduhaye haduhaye ziri hano ayewe mana yanjye we nta nubwo nkibuka dore ikofi yanjye mana nta kintu kirimo giri kubigenza mana we abana b'isi batamenyera dore ikofi yanjye mana nta kintu kirimo giri kubigenza mana w'abana b'isi batamenyera Dore ikofi yawe we nta kintu kirimo gira uko ubigenza mana we abana b'isi batamenyera nge mana nta kintu kirimo gira uko ubigenza mana we abana b'isi batamenyera Dore ikofi yanjye mana nta kintu kirimo gira uko ubigenza mana we abana b'isi batamenyera ikofi yanjye mana nta kintu Imana iguha amafaranga mu izina rya Yesu. Imana iguha icyubahiro mu izina rya Yesu. Imana ikuzamure mu izina rya Yesu. Imana ikuzahure mu izina rya Yesu. Imana yibuka amaturo yawe mu izina rya Yesu. Imana yibuka imbuto zawe mu izina rya Yesu. Imana igukureho abakumenyera mu izina rya Yesu. Imana igukureho abagushungereye mu izina rya Yesu. Imana ikuzamure mu izina rya Yesu. Umubyeyi yakwibagirwa umwana yonse ariko data wa twese ntabwo azatwibagirwa dukomere imana amashyi bishop dusenge komere yesu amashyi menshi zamure ibiganza byawe dusenge imana haleluya uwiteka mana yacu mana ikomeye tubonye ko umubyeyi yakwibagirwa umwana yonse ariko witeka ntabwo watwibagirwa ntabwo badusiga ntabwo baduhana ntabwo batureka turi imbere yawe uwiteka nyiringabo imana reba buri wese uri aha uwahageze abari onurayini cati buri wese uwiteka we umutabare umutabare vuba umurengere vuba umwibuke vuba ubikore vuba ayi data wa twese data wa twese data wa twese uri mu ijoro reka uyu mugoroba bimenyekane haleluya
ko twiriwe imbere yawe bimenyekane ko turi abana bawe nawe aje imbere yawe ngo agende amara masa reka uyu mugoroba abakugenderwa abageze mwami saa tatu abahageze saa yine abageze mu kanya buri wese umugire neza ku bw'izina ryawe ku bw'imbabazi zawe haleluya haleluya wewe wakwiruka ari ahantu hakomeye ukure y'abacu ukure abo dusenyera ukure y'abari abasigaye mwami w'abami uracyashoboye uracyafite imbaraga usubize buri wese uraha kandi duhagaze muri Zaburi ya 95 ngo twishimishe ibyishimo bingana n'iminsi watubabajemo n'imyaka tukabonye mu byago n'amakuba murimo aho utubonekere mu izina rya Yesu amen. Komera Yesu amashyi menshi.